Soro ikintu ifasha abaturage cyangwa abanyarwanda ifasha hano atari iterambere bakaribona wabuze umuriro umurasire ukamugeraho bikamufasha kwiga cyangwa kumurika umurasire amasoro urabuzi ndabuzi neza cyane ubuze hiki impamvu nge nkuzi nuko iwanje nago umuriro wari ubashye kugerayo abariho niyambaza kujya bari nkoresha mu gihe ipoteteri yangeraho Ubu ngubwo hari cyo ubura n'iki kibazo cyangwa nawe nta kibazo ufite urishimye. Buno none handishimye cyane kwa ko na telefone shatse nyicagingaho nta kibazo ndumva bindebindejeje mu gihe nakereje ko ibasazangeraho. Marisol urayizi? Eh Marisol ndayizi. Uyizi iki? Marisol ikintu nyiziho. Marisol ni umurasire udufasha bega mu iterambere ahantu muriro taragira shyiraho Marisol kaba wakwirebera n'amakuru asanzwe. Nkora ndi umunyeshuri. Aha wowe ugufasha Marisol yagufasha nk'umunyeshuri. Marisol ikintu ufasha nk'umunyeshuri nkurishye nkora etide neza nkora etide neza kabisa nkega amasomo nkatsinda uratsinda se eh ndatsinda kabisa reka rero twenye tubareze ikaze abakurikiye Flash TV YouTube Rwanda 2024 aha ngaha turerekeza mu karere ka Rubavu tukaba dukoze ka stop bagira ngo tujye tugana n'abanyarwanda hirya no hino babyutse babukere baje kureba igare kuri uyu munsi aha ngaha rero tubashimira cyane kugira ngo ibigende neza turi kumwe na Marisol Marisol umurasire mwiza cyane kabisa utuma abantu bagubwa neza ushaka gucana televiziyo ese ushobora kuba nawe umwana we yakwiga amasomo agatsinda ese ushobora kuba wa bugira amatara yo ku mageti ushobora ese kuba washushye amazi koga amazi ashushye byose iyo ni Marisol nge ndi William Kadu ukwikiriza mwaramutse neza mwaramutse mwaramutse aha umurasire Marisol urabuzi ndabuzi neza cyane ubuze hiki impamvu nge nkuzi nuko iwanje nago umuriro wari ubashye kugerayo abariho niyambaza kujya bari nkoresha mu gihe ipoteteri yangeraho Ubu ngubwo hari cyo ubura n'iki kibazo cyangwa nawe nta kibazo ufite urishimye. Buno none handishimye cyane kwa ko na telefone shatse nyicagingaho nta kibazo ndumva bindebindejeje mu gihe nakereje ko ibasazangeraho. Okay. Waramutse? Waramutse waramutse. Vuga cyane amazina yawe? Banitaniyo Gisuzo Eric. Eric uko Marisol urayizi? Eh Marisol ndayizi. Uyizi iki? Marisol ikintu nyiziho. Marisol ni umurasire udufasha bega mu iterambere ahantu muriro taragira shyiraho Marisol kaba wakwirebera n'amakuru asanzwe wowe ukora iki muzima busanzwe nge ikintu nkora ndi umunyeshuri aha wowe ugufasha Marisol yagufasha nk'umunyeshuri Marisol ikintu ufasha nk'umunyeshuri nkurishye nkora etide neza nkora etide neza kabisa nkega amasomo nkatsinda uratsinda se eh ndatsinda kabisa waramutse waramutse neza eh uko ndewa wihebye se nibyo nuko ntamba umupera wa Marisol kandi nyikunda urayikunda Marisol eh bazi tubwire ibyiza bya Marisol ubu turakora turabure umupira Marisol cyiza ifasha abaturage cyangwa abanyarwanda nivuga cyane ariko abantu bakumve bakuri cya magare Marisol ikintu ifasha abaturage cyangwa abanyarwanda ifasha hano atari iterambere bakaribona wabuze umuriro umurasire ukamugeraho bikamufasha kwiga cyangwa kumurika agasongo waramutse neza waramutse waramutse musaza aha mbwira Marisol urayizi Marisol ndayizi cyane Marisol ni iki ubundi Marisol ni umurasire wazi abantu badabasha kuba bagira ku muriro sibyo bintu kagenera nk'ubu ngubu urugero nk'iwacu ni muri Nyabiho sibyo nk'ubu iwacu ni mu manenge kandi mu misozi sibyo ariko wazi igihe turacana ibintu byose bigerera ku gihe mbese nta amashyi kurisha cyane cyane Marisol amashyi cyane amashyi menshi kuri Marisol amashyi kabisa kuri Marisol kabisa iyo ni Marisol bati nuwaba afite amashanyarazi asanzwe ashobora kuba yafata ashobora kuba yagira umusore wunganira amashanyarazi asanzwe ese nawe ushaka kuba wacana uyu munsi Marisol amazi ashyushye Marisol yafasha abanyeshuri kwiga Marisol ntakidakora arabati muri Nyarwanda wese aho ari hose ntabwo ugomba gusigara mu mwijima Into the Rwanda 2024 turi kumwe na Marisol William Kadukiza Flash TV